Inshuti bakuru ba bene data aho muri mu mpande zitandukanye n'igiciro gikomeye kuba twongeye kubona akanya nk'aka kugira ngo tugaruke imbere y'ubwiza bw'Imana tuganira ku ijambo ryayo. Ntabwo twari turi muri masaha ku mutwe twabyemeje ariko tutinze gatoya. Ubwo rero dushima Imana yacu kuba ishimye ko tubona akanya kugira ngo dukomeze nyine ibyigwa nk'uko twabitangiye. Turi kureba buriya butumwa bw'abamarayika batatu, buriya butumwa bw'abamarayika batatu, turi kureba butumwa bw'abamarayika wa gatatu. Muri buriya butumwa bw'abamarayika wa gatatu tuzi ko ari bwo butumwa noneho buheruka. Muri ubwo butumwa buheruka twagiye tubona n'ubundi n'andi n'ahandi Kristo agiye atanga bimwe mu bimenyetso byerekana ko turi mu gihe cya nyuma, ndetse hakaba hari n'ukuri ku bijyana n'igihe cya nyuma Kristo agiye atanga. None mu buryo bwo kugira ngo turusheho kugenda dutsindagira turushaho gushikama tugenda tugomba kugenda duhuza na none ibyo bindi byose twagiye tubwirwa biduhamiriza neza yuko icyo gihe cya nyuma aho twakigezemo, kuko twabonye yuko na none ngo Satani muri icyo gihe cya nyuma ngo azahaguruka n'imbaraga ze zose ashaka kugira ngo abantu b'Imana bagombye kuba bahagaze mu kuri bagiwe mu kintu cy'urujijo, maze ngo ntibashobore gusobanukirwa n'icyo ubutumwa bugiye bwa nyuma tugomba gutwara, aho icyo bugomba kuba icyo bugomba kutugezaho, ndetse n'uburyo tugomba kubutwara. Bityo rero n'igihe urujijo ruzaba rumaze kuza, ikigenwa benshi bazarimbuke, kandi ubona ko ari umugambi Imana idufitiye, kandi ntabwo ari ibyo twifuriza. Ishaka ko twese twagira mu mucyo, twagenda mu mucyo, tukazarangira mu ijuru ikananihe twateguriwe. Nuko rero ubwo turi kugumya kugenda tureba ibyo byigwa, ubushize twari twatangiye kureba iby'abakozi biruza twashaka kureba ikigwa kireba nakuntu Imana no yohereje abakozi mu murimo muruzabibu rwayo, cyangwa se ukuntu Imana yohereje abakozi bagomba kuzakora umurimo wayo giheruka. Ikibazo twagomba kwibaza nicyo ari cyerekeranye n'umurimo ugomba gukorwa wa nyuma. Uwo murimo ugomba gukorwa wa nyuma, umurimo uzahagurutse mu isaha ya nyuma, ndetse noneho bikaba byazatuma dushobora kureba neza no gusobanukirwa natwe umurimo duhagazemo, cyangwa se uwo muhamagaro wo ku isaha ya nyuma, mbese uwo muhamagaro ku isaha ya nyuma
tuhitira witegura tuburimo bityo bigaturusha gutuma duja gusobanukirwa neza n'inshingano dufite yo muri iki gihe cyanyuma. Nuko rero nk'abarinzi bahagaze ku munara birasaba ko ngo dushaka gusobanura, tugomba gusobanukirwa ibintu biri imbere bigomba kuzaba. Nizo mpamvu ya magambo tumenya kugenda dufasha yo kwibaza ikibazo ngo ibyo bizaba ryari, kuko Kristo nanone nk'uko abigishwa babazaga Kristo bati tubwire ibyo bizaba ryari, nuko Kristo yarabahaye ibimenyetso by'igihe kirangira. Natwe rero muri iki gihe turi kubyibazaho, mbese ibyo bizaba ryari? Kugira ngo dushobore gusubiza icyo kibazo, niho tugomba bidusaba kugira ngo duhuze ibyo Kristo yavuze birebana n'icyo gihe cya nyuma, nitugere byose byose tubihurize hamwe, tugende tureba neza n'ibirebana n'icyo gihe cya nyuma. Kandi twibuka yuko nanone amateka y'isi nanone nayo agenda kuri gahunda Imana yashyizeho, kandi ayo mateka nanone akaba ubwo agenda ashyira iherezo, ni nako n'ibyumwe by'itorero naryo bigenda bishyira iherezo. Aho hose rero kuri izo mu buryo bwo kubireba byo muri ubwo buryo bubiri, kureba amateka y'isi no kureba iki ijambo ry'Imana nayo ritubwira, ibi byose tukaba tugenda tubigenda tubihuza, tugenda tubisobanukirwa neza n'aho turi. Mbere yuko rero dukomeza ku kigwa cya gatatu kirimo kitwereka tugiye kuba tugiye kwinjira noneho kuri icyo cyerekeranye n'abakozi boherezwa mu ruzabibu, mureke tubanze twishyire imbere mu maboko y'Imana, twishyire imbere y'Imana kugira ngo abamarayika batuyobore kandi badufashe gusobanukirwa n'ubutunzi bukomeye ugomba kuzadufasha mu ntambara turimo. Uhoraho Mwami Imana yacu, uhimbazwe wowe nyir'icyubahiro cyose. Turagushima Data, turaguhimbaza ko bw'aka kanya ugiye kuduha uyu munsi wera, wahaye umugisha isabato yawe yera Data, uduhamagariramo kugira ngo twibuke yuko hari umunsi waduteguriye aho tuzahurira ubwo imirimo muri siza birangiye, ubwo intambara ibishya byose byo muri isi twahurira tugiye nabyo bizaba byo birangiye, ahubwo duhuriye muri uwo munsi wera waduteguriye mu ijuru, ubwo uzawakira intore zawe zizaba zarahagaze nk'abagaragu bashimwa Data. Turagusaba kugira ngo uyu munsi koko tujye turushaho kuzirikana, tujye turushaho kugira ibyiringiro, kwibuka ibyo icyo gihe cyiza waduteguriye, maze tugiharanire twange ikibi buri gihe cyose dushaka duharanire icyiza, maze tugiraha dushafashe n'abandi kugera mu mucyo utuyoboramo Data. Muri ubwo buryo gusaba nk'inginga kugira ngo abamarayika bawe batuye hafi muri ubu bwanya ubwo tujye kureba ukuntu wateguye umurimo wawe, ndetse ukagitegura n'abakozi bagomba kugira igihe cyabo cyo bagomba kuzigira mu murimo, maze inyuma ya byose icyo murimo wa nyuma uzaburangiye abakozi ba nyuma bo ku isaha ya nyuma ya 11 igihe bazabarangije umurimo nabwo ku isaha byose bikazabirangiye umurimo ukazaburangiye. Ni Data, gusobanukirwa n'ubwo butumwa bukomeye butwigisha kandi butwereka ibihe turimo, maze aba bose batatari mu mpande z'iyi si, abafite ishyaka ryo gukurikira ibyigwa uyu mwanya n'abazabikurikira igihe kiri imbere, abo bose Data bazabona imigisha kuri wowe mu buryo kubafasha kandi bakomeze. Twe turagusaba nk'abantu wowe ariko uri mu ijuru uzi ibyatugirira umumaro kandi ibyatuma turushaho gutera intambwe mu nzira yo gukwezwa no gukiranuka, dushe kwitwongera mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Amen. Mwe rero muri mu mpande zitandukanye hirya hino, ndongera kubifuriza isabato nziza. Nk'uko rero twari tumaze kubivuga mu magambo makeya, iki kigwa tugiye kureba ni ikigwa cya gatatu, ndumva ndetse ntegajya no gukora ikindi cya kane gikurikiraho kugira ngo tuze kureba neza birekeye n'abakozi ba saa 11, abakozi bahamagara mu isaha ya nyuma.
nk'uko rero twabonye ubushize ubugingo bya mbere twabanje kureba iby'uruzabu rw'Uwiteka tubibona uko twabibonye muri kiriya gitabo twabonye yuko uruzabu rw'Uwiteka muri Yesaya igitabo cya gatanu ku murongo wa karindwi nibwo twabonye yuko ngo uruzabibu rw'Uwiteka nyiringabo ari inzu ya Isirayeli ndetse n'ubwoko bw'Abayuda bikaba yari imizabibu yishimiraga iyo mizabibu akaba yari yitezeho ko izagira umusaruro itanga ni ukuvuga ngo ubwo tubona muri Mateyo makumyabiri na cya makumyabiri na kimwe ubwo Kristo yabaga avuga ibyerekeranye n'uruzabibu rwe igice cya makumyabiri na kimwe dore kuri mirongo itatu na gatatu kugera ku mirongo ine na gatandatu niho twabonye uwo mugani w'abahinzi bimye shebuja imyaka ye muri uko kumwima ibyo yari yabashinze ibyo yarabitezeho twavuga ko abo ngabo abo bahinzi bari abahinzi bagawa ni ukuvuga ngo ntabwo bashoje inshingano bari barahawe ndetse nabo ubwabo twabonye ko ku murongo wa mirongo ine ya Kristo abaye uyu mugani ku murongo wa mirongo ine na gatatu w'icyo gice niho twabonye ko ngo yarabaje ikibazo aravuze ati abo bantu bameze batyo abantu bageze ubwo bica umwana wa shebuja wari uje aje kureba ibyo baragijwe baravuga bati uwo muntu basa ati abo bantu b'abagome ni ukuzabarimbura ari byo bivuga yuko ubwabo nabo bavuga ko nta kindi kintu gikwiriye ku murongo wa mirongo ine nibwo yatubwira ngo ngo barabuka umurongo wa mirongo ine n'umwe yarabuka umurongo wa mirongo ine yarabaje ati mbese nyir'uruzabibu naza abo bahinzi azabagenza ate ubwabo baramusubiza bati abo bagome azabarimbura bibi maze uruzabibu arusigemo abandi bahinzi bazajya bamuha imbuto zarwo igihe cyazo urwo ruzabibu uwo murima urimo imizabibu wari ufite wagomba woroherejwe mu abahinzi hari igihe wari waragenewe cyo uzajya utanga izo mbuto ariko noneho ubu urumva ngo aba imana yo nyirunako nyir'uruzabibu wazakiramo abandi bahinzi bazakiramo bazajya bakora ibikwiriye ni no muri kuri gice rero cya igice twabonye cyakurikiyeho twaje kubona isobanukirwa neza yuko nanone iyo habuze urwo ruzabibu twabonye yuko Isirayeli uyu urwo ruzabibu ari ubwoko nanone imana yatoranije ishyanga ryera aho yahaye inshingano yo kugira ngo bagaragaze ubutunzi bw'imana cyangwa se bagaragaze agakiza inzira y'agakiza ishobora kuzatuma abantu abantu bagenda bakazaraganwa bakazagera mu bwami bwo mu ijuru izo mpamvu ubwo nategura nabwiraga ko iki kigo twagombye ku gice cya makumyabiri na kimwe kitubwira iby'urwo ruzabibu niba tumaze gusobanukirwa yuko Isirayeli ari urwo ruzabibu rw'Uwiteka kandi Isirayeli ikaba ari ryo torero ry'Imana iryo shyanga ryaratoranije nubu tujya tukagaruka yuko none niba igice cya makumyabiri tuzisoma tugasumva ko Imana yohereje abakozi
mu ruzabibu turumva neza yuko ari abakozi b'Imana baha Imana iba yahagurukije mu gihe runaka cyo kugira ngo bakore umurimo wabo umurimo w'itorero nk'uko Isirayeli nanone yari yarahawe inshingano yo gutegura isi kwakira umucunguzi w'isi yose ni nako nanone yongeye nanone guhagurutsa abandi bagomba gukora uwo murimo wo gutegura isi kwakira Ukristo ugiye kugaruka kugira ngo kuko umurimo mu nshingano ye iri kurangira kugira ngo noneho koko ahuze umuntu wacumuye twacumuye abanyabyaha kugira ngo baduhuze koko n'Imana yacu ariyo nawe mwanya nindi kubona nagarukagaho ku by'isabato twahawe kugira ngo tujye dura twibuka yuko hari umunsi dutegurirwa ubwo tuzahura n'Imana yacu mu gihe kiruhuko gitegurirwa mu ijuru ubu igihe imirimo yacu hano muri zaba irangiye nk'uko tubona mu Baheburayo igice cya kane nuko rero ubwo icyo kintu kigomba guhora gitwaye intekerezo zacu nicyo none turi kugira kureba none kuvuga ngo umwiteguro cyangwa se kugira ngo abantu bashobore kuba bagenda muri iyo nzira bazashobora kugera kuri icyo bagitumbiriwe cyo mu ijuru muri icyo kiruhuko cyo mu ijuru nuko bagomba kuzaba hari uburyo bagomba kuba muri iyi si ndetse niba twibuka neza twabonye uko ngo muri iyi nzira muri isi turimo turi nk'abantu bari kugenda bagenda turi mu rugendo ariko urwo rugendo none tukaba dufite inzira itunganye iyo nzira itunganye iyo nzira ikaba imurikiwe na Kristo bisaba kujya ngo tugere mu mucyo aduha dushobore kugera muri uwo mucyo muri urwo rumuri bityo tuzashobora kugera mu ijuru aho muri aho ngaho dutegurira muri Kanani nshyashya yo mu ijuru nuko rero muri iyo cyo kigwa turugira tugomba kurebera hamwe dushaka kugira ngo turebere hamwe turajya muri noneho turebe ukuntu abo bakozi bahamagawe abakozi bahamagawe bakajya mu ruzabibu rw'Uwiteka abo bakozi ni abo gusohoza imigambi y'Imana ni abo gusohoza imigambi y'Imana kugira ngo nubwo tuzi neza cyangwa mu byo twagiye duhora dusobanukirwa twiga tubwirwa iby'itorero ndetse n'ubushize bituma turi kubona ko Isirayeli yari itorero ry'Imana byatugomba kudufasha no kujya gusobanukirwa kuvuga ngo inshingano dufite mu itorero iryo shyanga ryera inshingano dufite tugomba gusohoza mbese imeze gute nizo mpamvu ahangaha nanone nshatse kugira ngo turebe mbere y'uko tugira kuri abo bakozi turaba mu gice cye kuza gukurikiraho igice cya kane reka ngo tubanze turebe neza abo bakozi bagomba gusohoza imigambi y'Imana hari amahame Imana yagiye ikoresha igihe cyose aba agenda ihamagara abakozi bayo nk'uko rero dusanzwe tubimenyereye bamwe bari kugurikira kuri Facebook ubwo mwadaza koherereza amashusho n'indani turara kurangiza ikigwa ahubwo reka noneho yenda abo nibo tushobore gukurikirana tubone amashusho adufasha gusobanukirwa neza bityo tuzashobora no kwifashisha natwe turi kwigana n'abandi umurimo uhamagarwa abo bakozi wari guhamagarwa mu ruzabibu uruzabibu rudamu rw'Uwiteka rworezwamo abahinzi abo bahinzi ni abo gusohoza imigambi y'Imana ndagira ngo twabanze tukibukiranya yuko uko tumaze kwibona muri kiriya gice cya 21 nubwo
kitubwira iby'abahinzi boherejwe mu murima uruzabibu ariko none kugira igice cya 21 na kimwe cyo twari turi kureba iby'uruzabibu rw'Uwiteka twabwo ari abahinzi bimye shebuja ibyo yari batatanze imbuto ndetse bakagera ubwo bica umwana we twabonye yuko ubwabo bivugiye amagambo akomeye cyane bavuga ko bazemera kunyagwa uruzabibu batubwira ko umukristo yababashije akomeje ati ntimwari mwasoma mu byanditswe ko ibuye ryanzwe ibuye ko ibuye abubatsi ibanze ari ryo byabaye rikomeza imfuruka Uwiteka niwe wabikoze none biradutangaza nicyo gituma mbabwira ko muzanyagwa ubwami bw'Imana mugahabwa abantu bakora imirimo ikwiranye nabwo umuntu wese uzagwa kuri iryo buye azavunagurika ariko uwo rizagwira wese rizamugira ifu kwifuza n'ishyari nibyo byatumye abayuda bahinduka abatagonda ijosi nicyo cyatumye batemera ko Yesu w'i Nazareti ari Mesiya banze umucyo w'isi bituma imibereho yabo ikikizwa n'umwijima wa nijoro kugira ngo aya magambo kuko ni kuyasoma tugire ishobora kugera turagira agarongo turaza kubibundera turabigarukaho kugwa kwabo umucyo w'isi bituma imibereho yabo ikikizwa n'umwijima wa nijoro uburakari bukaze kandi budakomwa imbere bwarabarimbuje ubugome bwabo n'ubwirasi butagondeka byabateje umujinya w'abaroma baba imbata zabo Yerusalemu yararimbutse ingoro y'Imana yabo isigara mu matongo n'imiharuro yayo ihingwa nk'imirima ibyabaye ryari mu mwaka wa 70 kuri bo ibyaha byari birangiye burundu ariko noneho tubwirwa yuko ngo ibyo ngibyo byabaye kuko tubona muri Mathayo 24 ni ishusho y'ibizava kuri twebwe kubariho muri iki gihe cyangwa se mu bazarangiza amateka y'isi ibyo nibyo uko biri ko byo nabo bizaba hari ibimenyetso byatangwa muri 24 ubwo abigishwa bagwa bari kubaza Yesu ngo ibyo bizaba ryari tubwira ibyo bizaba ryari ibyo bimenyetso yabahaye byo kwirimo kwa Yerusalemu ababwereka n'uko bari no kubona kuko amateka y'isi nayo yazarangiye ariko none icyo twagikomeye hano ko tugira ngo abayuda bananiwe gusohoza imigambi y'Imana maze bamburwa uruzabibu umurimo bihaye gukerensa uhabwa abandi ni ukuvuga ngo muri ahangaha ibi turi kujya kureba aba bakozi boherezwa mu muruzabibu barabasabwa ki kudakerensa inshingano bahabwa maze asigaye bagasuhuza imigambi Imana ibafiteho hari ihame twagombye kurushaho gusobanukirwa neza buri gihe cyose Imana ikorana n'abayubaha abo bose bemera kugenda mu muce cyangwa se mu nshingano bemera kugenda uko Imana
yabahaye amategeko mu mujyi bayoboramo. Kwibuka yuko nabo ngabo batazwi ntabwo bashoze inshingano yabo, ariko twibuke yuko abagabo twayasoma ubushize ko ngo bari ibyo bari biyemeje, bari biyemeje kujya bavuga ko ngo bazajya bakora cyangwa bazajya bavuga iby'Imana yababwiye. Ni ukuvuga ngo nta nyigisho bari bafite kuba kwizanira ubwabo, inyigisho zose zagombaga kuba zishingiye ku byo Uwiteka yavuze. Mu magambo tubona mu byaduka byo minsi ya nyuma ku ngingo y'ijana na 85 hari abantu batubwira bari kuri paji 50 mu gitabo gisanzwe kubakoresha kuri interinete evenement de dernier jour la page 50 au paragraphe 4 atubwira ko ngo le Seigneur Jésus aura toujours un peuple choisi pour le servir. Lorsque les Juifs ont rejeté le Christ, le prince de la vie, il est retiré au royaume de Dieu pour le donner aux gentils. Dieu continuera à travailler selon ce principe dans toutes les branches de son œuvre. Imana, ujekyose, izagira azabifite izabifite ubwoko bwo kwikorera. Ubwo Abayuda bangaga Kristo igikomangoma ariyo cy'ubuzima bwacu, bambuwe ubwami buhabwa irindi shyanga. Imana izakomeza gukoresha iryo hame no mu bibindi biri mu murimo wayo wose, ibyo hame zizakujya kugera rikoreshwa. Aha twari kubona yuko ngo igihe cyose abantu bazaba batagenda mu mucyo bahawe, Imana izajya ikoresha abantu. Nk'uko byabaye ku kigero cy'Abayuda, bariya bakozi twabonye babaye abahemu muri Matayo 21:21, abo ngabo babona ko bambuwe ibyera bari barashinzwe ahubwo bihabwa abandi. Iryo hame rero batubwira ko nanone lorsque l'église se montre infidèle à la parole du Seigneur, quelle que soit sa position, si élevée, si sacrée que soit sa vocation, il ne peut plus travailler avec elle. D'autres sont choisis pour porter d'importantes responsabilités, mais si ceux-ci, à leur tour, ne purifient pas leur vie de toutes mauvaises actions, si ne se montrent contrôlés pas par des principes purs et saints, alors le Seigneur les châtie sérieusement et les humilie et les humilie. Et à moins qu'ils ne se repentent, il les prive de leurs fonctions et les blâme. Il y a torero. Rigaraga yuko bitakiri indakemwa. Uko umwanya ry'abarimo bose nuko guhamagarwa kwabo kwari ukwera kose, Imana icyo gihe ntabwo yongera kugira gute, ntabwo yongera gukorana ibishaka gukorana n'abandi bashobora bemera kuzasoza inshingano yabahaye. Mwibuke uko buriya bwoko bw'Isirayeli iratorero byari bwabona nk'ishyanga Imana yari yabatoranije, ndetse ivuga ati nubwo muri batoye muri bake bwose nubwo mutakomeye bwose, ariko njyewe ndabatoranyije kandi nzabana ubushobozi bwo kugira byose mubisohoze. Ndetse nabo ubwabo baravuga ati ibigo byose turemeranywa nawe, ibyo tuzabikora rwose, tuzakubera abana beza, tuzakubera
abagaragu tuzemera tuzemera kugera nawe ariko bituba byageze bite nibo nibo ubwabo hari nabo ubwabo biciro baza aravuga ati abo bakozi babi abo ngabo ni ukuzari ni ukuzabari bazarimbuka bagomba kurimburwa niho ni hari amagambo tubonye ko ngo ibabwe kugambwa kuba kugamburwa kubera ko batashoboye guhagarara mu nshingano yabo nubwo bwose bari baratoranyijwe abo nanone bahawe iyo nshingano iyo badashoboye kugendamo mu mucyo nk'uko bikwiriye nabo bagira bate nabo bagira bityo barasimburwa iri hame rero turi kubona aha ngaha murumva ko ari ryo ryari rizagenda rite rizatwereka ibya bariya abakozi bahamagarwa mu isaha runaka mu isaha gatatu baraje bakoze umurimo wabo igihe cyabo kirarangiye haje kuzamo n'abandi n'abantu bajemo impamvu Imana igenda yoherezamo abandi bakozi ni uko nanone abo ngabo bakozi kuko bakenewe nitso mu kintu kigomba kumukusora kiba impamvu kuki habaga hakenewe abakozi bandi kandi abandi bari bagiyemo mbere kuki niba ari babaye bakozi bonyine kuko iyo kuba Imana yaragenda ijya kuzana abandi ni uko nanone aba rero ni urwo ruzabibu baba bamaze gucika intege ahubwo hakenewe abandi bagomba kugira bate bagomba gukomeza uwo murimo nguko uko abakozi bamwe baza ku isaha runaka hanyuma hakaza abandi nyuma hakaza abandi noneho hakajya guhaza kuza abakozi none bahamagarwa bari barangiza umurimo baza ku isaha ya nyuma umurimo ukahita urangira ibyo ni byo tuzakureba mu mwanya tukazareba neza uko byagenze ibyo ngibyo nabi bikadufasha kuzasobanukirwa neza n'ukuntu n'ubundi amateka y'isi cyangwa y'itorero ari kurangira noneho bikazatuma dushobora gusobanukirwa nanone na bwa butumwa duhamagarirwa bw'umuburo wa nyuma tugomba gutanga ni ukuvuga ngo mu muburo wa nyuma kuko abatuma umuntu wa nyuma ni ukuvuga ngo no muri iyo saha ya nyuma uwo muburo nawo niwo uri buyote niri ugutangwa none ikintu twongeye kwibaza cyari gikomeye cyari cyo kwibaza ngo mbese ubwo butumwa bwa buzahabwa imbaraga ryari kugira ngo nanone nyiri umurimo urangiye kuko batubwirwa yuko ubwo butumwa buzarangira nk'uko umurimo watangiye ariko ubwo butumwa buzarangira mu mbaraga iruziruta izo bwatangiranye ni ukuvuga ngo icyo gihe twiteguye yuko ubwo butumwa buzagira mu gihe cy'imbaraga zidasanzwe nacyo icyo gihe tugomba kuba tuvuga tuti kiri hehe tugereranyije n'icyo kintu tubwiye yuko mu isaha ya nyuma hari abandi bakozi bazahamagarwa abo bakozi niyo nibo bazahamagarwa ba nyuma mbese ntaho baba bahuriye n'uwo murimo uzaba uri kurangira kandi mu mbaraga zikomeye ibyo ni n'ibibazo tuje kureba twibaza nizo mpamvu ahantu nashaka kubuganisha none kugira ngo tuje gutekereza neza ni uko ibyo tubwirwa byose tuba turi kubwirwa yuko ukuntu umurimo uzarangira urwo ruzabibu batubwira ngo urwo ruzabibu rw'iteka rw'iteka rwoherezwamo abakozi bitangira batubwira ngo ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umuntu ufite urugo yazindutse kare gushaka abahinzi ngo bahingire uruzabibu rwe asezerana n'abahinzi idana ryo ku munsi umwe abohereza mu ruzabibu rwe ariko noneho ngaho tukabwirwa ngo ubwo abantu turi mu matayi cya 20 n'umurongo wa mbere kujya kuwa 9 bari kutwira ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa n'umuntu aha ngaha ni ururimi kigereranyo duhawe ni ukuvuga iki kigereranyo tugiye guhabwa cyangwa se uyu mugani uzoba kudufasha nyine gusobanukirwa n'ukuntu icyo gihe cya nyuma kizagenda kirangira nizo mpamvu nk'aba twahaye ngo tubabwe noneho ngo binyuze ku isaha ya gatatu hari abakozi mbere yo kuvuga ngo hari abakozi bari muri urwo ruzabibu ariko noneho ku isaha ya gatatu bigenda bite ku isaha eshatu arasohoka asanga abandi bahagaze mu iguriro ntacyo bakora nabo arababwira ati namwe mujye mu ruzabibu rwanjye ndibubahe ibikwiriye
aha ntabwo watubwiye niba koko yarabanje kujya kureba ngo arebe niko abakozi wenda bari gukora, ati yenda avuga atereka ko wenda munyakeneye abandi, ariko birumvikana ko icyatumaga ajya yumva ko baguhishiramo abandi ni uko none yabaga ashaka ko umurimo wonyine urushaho kwihuta, kuko hari ibintu byago biri gukenewe birimo gukorwa ku buryo kuri we nyir'umurima uzi ibikenewe, yumva ko hakenewe iki, hakenewe abandi bakozi. Abo baragiye maze ku isaha esheshatu n'isaha ya cyenda arongera abigenza atyo. Mu isaha ya gatandatu aragenda ajyayo ndetse arongera arareba abona ko nanone hari ikindi kintu kigikenewe. Mu isaha ya cyenda arongera asubira avuga ati arongera ashaka abandi bose kandi bose aboherezanya. Amasaha ari gushyira ku mwisho rwose igihe kigiye kurangira isaha zibaye 11 arasohoka asanga abandi bahagaze, arababaza ati ni iki kibahagaritse hano umunsi wose ntacyo mukora? Baramusubiza bati kuko nari ntawaduhaye umurimo. Arababwira ati namwe nimujye mu ruzabibu rwanjye. Igihe ryari ku isaha ya nyuma ariyo saa ya saa 11 kuko nyuma ya saa 11 habaza isaha ya 12. Ibyo saa 12 twakwibaza kuki ku isaha 13 ushobora kuba hari ikiho umwanya nawo turabireba gatoya. Ni uko tubwirwa yuko Kristo hari ahantu abivuga atubwira ko ngo umunsi ugira amasaha 12. Iyo kuva umunsi ugira amasaha 12 cyangwa se washaka yavuga ko n'ubu ni amanywa ari kuvugwa. Mwibuke ko ari amagambo umwanya twasomye atubwira igihe cy'umucyo n'igihe cy'umwijima. Igihe cy'umwijima ni icyo gihe cya Satani, naho igihe cy'umucyo ni igihe koko haba umuntu ashobora gukora. Nibo amagambo numva nanone muri Yohana igice cya 12 nibuka neza 35 avuga ngo ko tugomba abantu bagomba kugenda bagifite umucyo. Reka ariko turebe ahangaha tugakorera ngo bugorobye nyir'uruzabibu abwira igisonga cye ati hamagara abahinzi wahe ibihembo byabo utangire kuba nyuma ugeze ku ba mbere. Abatangiye mu isaha ya 11 baje umuntu wese ahabwa idenari imwe. Ababanje baje babibwira ko bahembwa ibirutaho, ariko umuntu wese ahembwa idenari imwe. Ntabwo iki kigo nshatse kugira ngo wenda tugane kuri iki kibazo impamvu za bose bahembwe kimwe kandi batatangiriye rimwe. Twebwe nk'abantu twabyibaza ho byinshi tukavuga ati abari abari bagezemo karenda niyo bakoze bahembwaga byinshi. Ariko noneho nakwibaza ati niba se niba aho wenda koko niyo abakozi bose barageragamo bagomba gukora bagakora iyo saha yenda amasaha angahe? Niba ari amasaha 3 cyangwa nubwo bose bakiri aho ngaho ariko buri wese ngo yarangije umurimo we, n'abandi bakaza bakagira icyo bakagira bakaza bagatira ikintu cyangwa bakacyusa. Ni uburyo kubibaza ngo bari bari mu isaha ya saa 10 ya mu isaha ya nyuma nabo bari bagiye gukora iki? Ikintu rero impamvu ntongera gutsindagira ibintu ni uko kuri iyi saha ya nyuma aba bakozi baje mu isaha ya nyuma hari ikintu gikomeye bagomba tugomba kubyigiraho. Kubera ko baje mu isaha ya nyuma nitwihuza na bya bihe birindwi itorero ry'Imana igomba kunyuramo, noneho tugahita twongera tukagaruka ku itorero rya nyuma. Itorero rya nyuma ni Laodikiya, itorero ryahawe umugayo. Ariko noneho ni ukwibaza ngo niba rihabwa umugayo mbese abo ngabo bahabwa umugayo niyo bakuriho bari gukora umurimo wa saa 11?
none se ko nta rindi torero tubwirwa nyuma ko nta kindi gitoro tubwirwa nyuma aho ngaho ariko twibuke yuko Laodikiya isabwa iki kwihana abayihana bava muri Laodikiya abo bemeye inama y'umugabo wo guhamya abo ni bagomba kugira bate bagomba kurangiza iyo nshingano ibyo turaza kwibona neza bagusobanukirwa neza turi kureba aho tugenda tugana gusa hareka tusigagira iki kintu kitwereka yuko ngo ubwo aha ngaha turatubwira ko ngo mbese uwo munsi ngo ntugire amasaha 12 igihe Yesu yajyaga kuzura Lazaro Yesu yiyemeje gusubira amaze kubwirwa ibya ko Lazaro yapfuye yarabwiye abigishwa bati reka tujyeyo dusubire i Yudaya abigishwa baramubaza bati mwigisha ama mbere abayuda bashatse kuha guterera amabuye none usubiyeyo Yesu arabasubiza ati mbega umunsi ntugira amasaha 12 ugenda ku manywa ntasitara kuko haba habona ariko ugenda nijoro arasitara kuko haba hatabona ndetse ntihari nongera kubahuza n'amagabo narababwiye muri Yohana igice cya 12 35 ntiyarabwiye ngo nimugende mugifite umucyo butari aha ngaha tubonye uko ngo muri ayo masaha 12 ayo masaha 12 niho umuntu niho umucyo uhari ibi rero turihuze neza na biriya tumaze kubona turi kumva none impamvu nyayo yatumaga abakozi bagomba gukora amasaha angahe 12 ayo masaha 12 niyo gusa umukristo turi kumwe nawe nicyo gihe cy'umucyo dufite tugenda kugenda tugendana nawo nicyo gihe cy'agakiza dufite ubundi nyuma yaho ni igihe cy'umwijima mwibuke yuko ugutabarwa kw'abana b'imana n'ubundi mu gihe cyose nabo bari nijoro batabarwa igihe minwi mu gicuku nibwo Kristo agaruka nibwo aje kureba abana babyawe mu gicuku kubera iki abana b'imana babanje kugera muri icyo gihe cy'umwijima guhera muri saa 12 ya kabiri batangira kugenda binjira mu gihe cy'umwijima bakazajya kugera mu gicuku nyacyo noneho rwose nyine ari hahandi banavugabo urugamba ruba rumeze nabi rukomeye bari gutakamba noneho ngo Kristo nawe akaza kubaha za mbaraga zo kubakomeza nuko rero iyo tubwira ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa impamvu nshatse gutira buri gihe ni uko muri Matayo cya gice cya 20 baratubwira ngo ubwami bwo mu ijuru bwagereranywa n'umuntu ufite do mu rugo yazindutse kare gushaka abahinzi ngo bahingire uruzabibu rwe urwo ruzabibu turi kubona ko ari itorero ry'Imana abakozi ni abakozi bahamagarwa mu gukora umurimo w'itorero ry'Imana abo bagomba kuyobora abandi mu nzira gukiranuka bagomba gutwara abantu mu kuyoborana mu mucyo berekana imico y'Imana bagaragaza inzira Kristo ayoboramo ashaka kuyoboramo berekana ko hari ijuru tugomba guharanira maze hasigaye bakerekana ko hari n'ikuzimu tugomba kwirinda nuko rero ubutumwa bwiza ndagira ngo ishusho bari kumurikira hari uburyo twe twarabonye yuko hari intambwe eshatu cyangwa se ukuri kugomba kweza itorero ry'Imana ari urugira mu bigena mu mucyo wo gusobanukirwa n'iby'icyaha icyo ari cyo no gucyanga kubaha Imana no kwihimbaza ahasigaye akaba ari cyo kiragira n'ubutumwa bw'amarayika wa mbere
cyangwa kiriya gihe cya mbere gihamagara abantu kwihana, iyo bamaze kwihana ngo bakagira kwizera ubucunguzi, bagera mu ntambwe ya kabiri yo gutunganywa no kwezwa. Nyuma yaho bakagira bate, bagahabwa umwenda wo gukiranuka, bakaba bakanyura imbere y'intebe y'urubanza, bakagaragara ko hari abakozi, bagaragara ko nako bashyitse, bagashyirwaho ikimenyetso cy'Imana ihoraho. Abo ngabo bakaba biteguriwe kujya kuragarwa na Kristo ubwami bwo mu ijuru. Ngaho ku bintu biba bihagaze. Nizo mpamvu rero naha ngaha muri ubu butumwa batubwira ngo ubutumwa bwo mu ijuru bugereranywa na umwanya hano twe tubonye yuko ko Yohana igice cya 14:35 tubona ko hari igihe cy'umucyo n'igihe aricyo cyangwa igihe cy'amanywa aricyo kitwereka ko nyine kiriya gihe cyo gukora aricyo gihe tugomba kugendamo. Umucyo igihe cy'umucyo cyangwa igihe cy'amanywa gifite amasaha, batuga ko amasaha 12, noneho ku isaha ya 11 igihe hazaba nta yindi saha yindi isigaye yindi, hari abakozi bagomba kuzahamagarwa, nibo tuza kureba mu mwanya. Ariko none icyo ushaka kugira ngo naturebe ni uko tugomba guhuza na none ibi Kristo agiye atanga by'ibimenyetso. Mbese iyo tuva mu bwami bwo mu ijuru bugereranywa na, ndagira ngo iki kintu ni ikintu cyumvikana neza icyo yashakaga yaba agashaka kuvuga. Kuko hari muri itura muri Matayo kuri cya gice cya 13 mu gice cya 13 batubwira iby'umugani yabonye bahinzi. Ntabwo ujye kubisoma. Ni uko uriya mu buryo bwo guhinga le modèle de l'agriculture nabwo nyine batwereka izi ntambwe eshatu z'ubutumwa bwiza. Niba tubwire yuko icya mbere cyo kigomba gukorwa ni iki, ni uko aho umuntu aba agomba gutegura umurima, igifaransa bavuga defrichage, tuba tugomba gutegura umurima, ayo mabuye akavamo, akavanamo ibyo binye, ayo mahwa, umurima ugategurwa neza kugira ngo agire ute hajyemo imbuto. Mwibuke uko mugani utubwira ngo hari imbuto ngo zaguwe mu mahwa, izindi zigwa ku butaka kukara, izindi zigwa mu mabuye, izindi zigwa mu mahwa. Ibyo byose bigomba kuvanwa mu nzira. Ibyo ni inzitizi zizatuma izi mbuto zidashobora kuba zakura. Nizo mpamvu iyo ntambwe ya mbere ari ihwanye n'icyo gihe cyo kwihana, cyangwa se gihwanye n'ubutumwa bwa marayika wa mbere. Icyo ngibyo nibyo bita gutegura umurimo. Noneho ku ntambwe ya kabiri ariho ahandi umuntu aba yagiranye isano na Kristo, niho none imbuto zitangira zishyirwa mu butaka bwiza. Izo zagiye mu butaka bwiza, bwa butaka bwamaze kuvanwamo ibyaha bwihannye, noneho imbuto zigatangira zigashinga imizi. Ariko noneho bakongera katubwira ngo umubi nawe ashobora kuza akagira ate akabibamo izi mbuto. Nyuma yaho ni uko igihe cy'isaro kigiye kugera, haba hamaze kugaragara yuko bimwe koko nta mbuto bifite, kubera ko hari ibi bintu bwari bya Satani. Ariko imbuto za mbuto nziza zatewe zo ziba zigenda zigaragara yuko ari igihingwa koko cyiza cyateguwe, kiri gutanga imbuto zari zikenewe koko. N'imbuto no zikagaragara ari bitumbwe, noneho hakaboneka imvura y'itumba yo kugira ngo koko birusheho guhisha, birusheho gukomera, izo mbuto zirusheho gukomera, noneho kigerete zigire mu gihe cy'isarurwa. Igihe cy'isarurwa rero nibyo tubona yuko ngo marayika wa gatatu icyo aje gukora, abaje gukora iki? Aragenda ngo akareba za mbuto nziza akazisarura, bakazihunika, zigahunikwa mu bigega. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu ibintu twarabibonye, ntabwo nabikubisura mu ngubu. Ubutumwa bwa marayika muri ntambwe ya marayika mu gihe cyangwa marayika wa gatatu ni igihe cyo gutoranya, ni igihe cyo kugira ngo cyo gushyira cyo gutoranya imbuto, ni ukuvuga ngo cyo gushyiraho ikimenyetso cy'Imana ihoraho no gushyira izo mbuto mu kigega ari zihunikiwe ibyo. Izo ntambwe eshatu ngiki cyo bitwibwira ngo ubutumwa bwiza turi kubwirwa aha ngaha, ubwami bwo bw'ijuru
turi kuvuga muri kuvugwa nuva ngubwo muri kuvugwa ngaha uwo murimo ukorerwa muri twe Imana ikorera muri twe iduhindura ikatugira abera noneho ikatwambika umwenda wo gukiranuka na justice za Kristo umurimo wo gukiranuka wa Kristo ni ukuva ya ntambwe ya kabiri yo kutunganya no kutweza ngiyo umurimo wa marayika wa kabiri niyo ngiyo niyo bivuge kugera tuganisha aho ngaho noneho nicyo dukora noneho ko ibingibi batuvuga ku bwami bwo mu ijuru bugereranywa na twahawe urugero batubwira ubundi matamu muri iyi matama Matayo 13 mirongo 24 batubwira ngo batubwira ngo umuntu wabibye imbuto nziza akaziga mu murima we aya mateka ntabwo nshaka kuyobora isubizeho noneho dukwiye tukabona ku murongo waho wa 34 akatubwira iby'akabuto ka sinapi kari gato kikaba ari gato cyane ariko kakazagirwa kaba ikivuyemo kikazaba ari ari igiti gikomeye cy'inganzamarumbo uko yari yatwara ukuntu ngo ubwami bw'Imana bugenda bwiyobukura bugenda ni ukuvuga ni wa murimo ahangaha ni heri gutsiranya kuko twibwira ngo ubwami bw'Imana tubwirwa ahangaha n'uwo murimo n'uwo ni uwo murimo wa marayika wa kabiri cyangwa se kwa gukiranuka kwa Kristo duhabwa butuma dushobora kujya ku rugero niho nano baduha rero ntibyatubwira urundi rugero no ku mirongo 45 bakatubwira iby'umutunzi washaka wari ufite imarigarita nziza washakaga imarigarita ku murongo wa 47 w'icyo gice cy'urundi cya Matayo 13 niho batwereka noneho bakaduha undi mugani nanone iby'urushundura rujugunywa mu nyanja ubutumwa bugahabwa abantu benshi ariko hari bamwe bayazibenda bwemera abandi bakabwanga hari bamwe bemera kwezwa no gutunganywa ariko abandi bo bakabyanga ndetse noneho bwo ihangane ndi bukeze nizo ntambwe eshatu tujya muri kuzijya kubibasubizamo ni ukugira ngo tuze gusobanukirwa neza n'ikibazo kikomeye kandi gikomereye aba bahinzi bagomba kujya mu murima bagomba gusoza inshingano bagomba guha sebuja ibyo ibye mu gihe bahawe ni ukuvuga ngo ubutumwa bwose butanzwe umucyo w'ubugorozi utanzwe uba ugomba kugira icyo ugeraho ubumwe hari umusaruro uba ugomba kugeraho ahangaha none kugira ngo tubyumve neza ni ukuvuga ngo bari abahinzi bagomba koherezwa mu gihe bitandukanye bari abahinzi hari icyo babaga bagomba kugaragaza nyuma yaho umucyo w'ubugorozi hari icyo Imana iba yiteze kuri uwo mucyo ibitanze mureke rero ahangaha tubavuga bwo mu ijuru umurimo wo kwezwa amagambo mwareba mu ntambara ikomeye kuri paje yaho ya magana mu gifaransa ni kuri paje yaho magana atatu reka ndebe neza magana atatu mirongo irindwi na gatanu niba nibuka neza magana atatu mirongo irindwi na gatanu mu kinyarwanda kuri ntambara ikomeye niba ari ntoya sibizi neza ariko ni kuri paje yaho ya magana cyangwa se reka ndabaye shapitre ni igice cya 19 ari ahantu batwereka batubwira ibyerekeranye n'ubwami bwo mu ijuru ku bafite intambara ikomeye ntoya batubwira ko kandebe hano intambara ikomeye ntoya ni ku isubi nako kuri buri paje 251 ubwenda simbizi mwaza kureba yenda bari mwareba ariko
ubwo icyo cyo mwahita muraho biri ntabwo nyina ahita amenya neza ko bitewe n'igitabo mufite icyo ari cyo. Niba tugira ngo itangazo abigishwa bari baravuze mu izina rya Yesu ryari ry'ukuri mu ngingo zaryo zose, kandi ibyo byerekana byerekezagaho byasohoraga muri icyo gihe, ubutumwa bwabo bwari ubu ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri bugufi. Wibuke yuko aya magambo nanone avuga ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana buri bugufi. Yohana Umubatiza nibwo butumwa yatangaga, nibwo nanone Kristo nanone yari yatangaga ku iherezo ry'igihe, aricyo gihe cy'ibyumweru 69 byo muri Daniyeli 9 byagombaga kugeza igihe cyo kuza kwa Mesiya wasizwe. Kristo yasizwe na Mwuka Muziranenge akimara kubatizwa na Yohana Umubatiza muri Yorodani, kandi ubwami bw'Imana bari baravuze ko buri hafi bwatangijwe n'urupfu rwa Kristo. Ubwo bwami ntabwo bwari ubw'iyi si nk'uko bari barigishijwe kwizera, ntabwo n'ubwo kandi bwari ubwami butegerejwe kuzaza butazashira aribwo buzinikwa igihe ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami bwose buri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera n'isumba byose. Bwa bwami buzahoraho iteka ryo, aho ubutware bwose buzajya wikorera kandi ukayumvira. Kuko iyo mvugo ubwami bw'Imana yakoreshejwe muri Bibiliya ikoreshwa havugwa ubwami bw'ubuntu n'ubwami bw'ubwiza. Impamvu nshatse gutira kuri aya magambo ni ukugira ngo aha tubigerageze gusobanukirwa n'ibintu bibiri. Ujya uvuga ngo ubwami bwo mu ijuru bugereranywa na, ubwo bwami bwo mu ijuru bugereranywa na ntabwo ari buriya bwa gihe cya Kristo izagarukira, ahubwo icyo kubwirwa ngaha ni yandi ni y'amagambo ni ukubaza kubona ko ngo umurimo ukorerwa muri twebwe. Aya magambo ni ari gutsindagira ni kwifashishije ino no kumuja akazi w'Imana rero tubwiye hano muri mu ntambara ikomeye, ndetse none bakatubwira ko ngo na Pawulo avuga iby'ubwami bw'ubuntu n'iby'ubwami bw'ubwiza mu rwandiko yandikiye Abaheburayo n'abaheburayo nyine igice cya 4 amaze kuvuga iby'uko Kristo ari umuhuza w'umunyampuhwe ushaka kubabarana natwe mu ntege nke zacu. Intumwa Pawulo aravuga ati nuko rero twegere intebe y'ubuntu tudatinya kugira ngo tubabarirwe tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Intebe y'ubwami y'ubuntu yerekana ubwami bw'ubuntu, kuko kubaho kw'intebe y'ubwami bivuze ko hariho ubwami. Mu migani myinshi Kristo yaciye, Kristo yakoresheje imvugo ubwami bwo mu ijuru ashaka kwerekeza ku murimo ubuntu bw'Imana bukorera mu mitima y'abantu. Kari uburyo kugira ngo nsindagire birani twambo tumaze kubona mu mwanya w'uko ibi ngibi turi kubwirwa ubwami bwo mu ijuru bugereranywa na, n'ubwo buryo turi kubwirwa uburyo tugenda iyo ntambara cyangwa se uwo murimo Kristo adukore muri uwo murimo w'abamarayika wa kabiri cyangwa se umurimo wo
umurimo wa Kristo wo kutwoza no kudutunganya kuko tubona umurimo abatambyi bakoraga umutambyi yabagara hera hari umurimo wagomba gukora yajyaga hera cyane ari uko ari igihe cy'urubanza nubwo natwe turi mu gihe cy'urubanza ariko n'ubundi nk'ubu twebonye ubutumwa bwa Marayika wa mbere n'ubwa Marayika wa kabiri nabwo buracyari mfite umwanya wabwo kubera ko intebe y'imbabazi iracyaragira cyane turacyababarirwa turacyasaba imbabazi muri uwo gusaba imbabazi turababarirwa noneho tukagera mu ntambwe ya kabiri intambwe yo kwezwa no gutunganywa iyo rero niyo twereka yo kuba igihe icyo gihe kirusa gifite icyo gihe kikiriho igihe cy'imbabazi kikiriho ni ukuvuga ngo ubwo bwami bwo mu ijuru tubwirwa turi kubwirwa ubwo buryo Kristo aduhindura abana be karongere ngaruke kuri aho nandi guha aya magambo ariko yaragira ayo magambo tuvuga ngo nitwegere intebe y'imbabazi niyo nyine ko Pawulo abivugana tuyabona mu Baheburayo igice cya kane mirongo irindwi na cumi na gatandatu noneho tukabona yuko nanone ubwo bwami nyine nk'uko bimaze kubona bwabaga ari ukuvuga ngo n'umurimo Kristo adukorera wo guhindura imitima yacu akatuva akatubikira akatugira bazima rero tubwira ko uguhinduka kuba kugomba kubanyaho abakozi ba saa kumi n'imwe rero nibo tuza kuza kureba mu masaha akurikiyeho Matayo igice makumyabiri umurongo wa gatandatu uriya abakozi ba saa kumi n'imwe urumva ko uramukozi bakozi baza ku isaha ya nyuma kandi ku isaha ya cumi na kabiri ubwo umurimo igihe cyo gukora kikaba kirarangiye ni ukuvuga ngo nidukurikira neza ibi ntabwo mbita bidufatanga ariko tuzabireba turabikurikira tuzabona mu kindi kigo gikurikira ni uko mu gihe cya mbere kigaragara yuko habayeho igihe cy'aba aba bari barahawe iyo nshingano yo kubwira abantu ko bagomba kwitegura Kristo abandi bari mu murima bwa mbere maze bakanibasoza inshingano yabo nyuma yaho bakagira igihe cyo gusimburwa hasi bagasimburwa nitugera mu mateka tuzasabana ko intumwa ari zo zakomeza umurimo wakurikiyeho abandi bantu bahagaze umurimo nanone ni abagorozi abandi nanone muri igihe cy'ubugorozi icyo gihe ubugorozi bwari bwegeye cya baruteri ubwo bugorozi ntabwo nabwo tugataza kubibona yuko ubwo bugorozi ntabwo bwari ntabwo buteri warangije icyo gihe cy'ubugorozi ahubwo byari mu itangiriro ry'ubugorozi nyabwo kubera ko buriya bugorozi bwo kugira cya baruteri nibwo bukomeza n'ubundi bukagenda bugaye bugera buhereza ubugorozi bwo kugira cya ba mireri muri aya mateka ba mireri ariho tuza muri ubutumwa bwa Marayika batatu ubutumwa bwa Marayika batatu umucyo wabwo nanone ukaba ariwo noneho turimo muri iki gihe ariwo noneho utwereka yuko nanone ku gihe cya nyuma hari ubugorozi nanone bukenewe ku byahishuwe cumi n'umunani tugomba kuzareba nuko rero igihe cy'inyuma yaho hakaza igihe kirangira ry'imbabazi niho duhabwa tubwirwa yuko mu gihe cya nyuma nidusoma ibyahishuwe cumi na kane igihe ibyahishuwe cumi na kane bitangira tubwira yuko ngo hari ibihumbi ijana na mirongo ine na bine abo ngabo ni babandi ngo bageze bate bari kujyana na Kristo bari bose bamuhozaho amaso none twabihuza na bya bindi twabwiwe yuko ngo Kristo niwe uyoboye abantu mu kayira gatoya abamushyizeho amaso abo ngabo ntabwo bagwa hasi ngo bamenye bakagenda bate bakagenda barushaho kugera mu mucyo nyine bakazagera kohereza nicyo cyogerageje ahubwo ndumva ko nanone abo bakozi bahamagarwa ba nyuma kurangiza umurimo imyitwarire yabo hari aho igomba kubihurira n'aba ngaba ibihumbi ijana na mirongo ine na bine ibyo tuzabirebaho
uzakurikira rugo cyo tubona uko ngo ubucyo bugorozi ubutumwa bw'amarayika batatu la dernière portion de l'évangile ubutumwa bwa nyuma buheruka murabona ko buhera hehe aya mateka ya ba mirere ni ukuvuga ngo ni ku isaha ya kuri isaha ya cyenda turi kwinjira kuri ubu butumwa bwa marayika batatu none twebwe turi ku isaha ya kangahe turacyari kuri ya cyenda mbese twinjiye muri isaha ya 11 ibyo ni ibintu tugomba kwibaza kandi tugomba kuzasobanukirwa neza twibuka yuko ubutumwa bw'amarayika wa gatatu buhera mu 144 yuko hari umurimo ukomeye uhamagarwa wo guha ingufu ubutumwa bw'amarayika wa gatatu nta bindi biri hagati tubwirwa mu ijambo ry'imana tubona ryahanuwe bitubona turerekwa ko hari ubugorozi umucyo w'ubugorozi w'igihe cya ba mirere muri ibyahishu 14 ariko tukajya tukabona yuko mu byahishu 18 hariho nanone umuhamagaro ugomba kuza guha ingufu ubutumwa bwa marayika wa gatatu ibyo ni byo tugomba kuzareba tukazabisobanukirwa neza tumaze kubona tugera ku kigo gikurikiraho turaza kureba ubutumwa bwa marayika wa gatatu nako turareba abo bakozi bahamagara ku isaha ya nyuma nibwo turinjira neza muri iki kigo kirebana n'abakozi uko bagiye bahamagara kuko imirongo yo turayigarukaho ndaza kuye turaza kongera kureba ibyayo neza ubwo tuzarushaho kubibona neza uruzabiro rw'uwiteka rwoherezamo abahinzi turaza kureba ku gice cya 4 turareba abakozi ba 11 turaho icyo tugamije cyane cyane kugira ngo tugende tureba abakozi ba 11 ni ukuvuga ngo niba twasobanukiye abakozi bari bari mu murima bwa mbere akaba tuza kubona abakozi bahabwa ku isaha gatatu ndetse na nyuma tukajya tureba nanone abakozi ba nyuma no ku ruvago nibo ba nyuma koko abo bandi baza ku isaha ya gatandatu n'iya cyenda abo nabo tukajya tubabona twakwifashe niyo twareba ku buryo bw'amateka twabona abantu bashobora kuba barageze mu murimo icyo gihe aba ari bo cyangwa tubabona n'igihe cyabyo byahita bigaragara ntabwo bigoranye none icyo cyangwa umuntu ukujya kugira ngo turusheho gusobanukirwa gusa ahubwo muri iki gihe cyacu cya nyuma ni hehe turi tugereranyije n'abo bakozi bahamagarwa bwa nyuma witekera bumwe kudufasha kandi dukomeze reka duhagarare aha ngaha turakomeza mu yandi masaha tureba icyo gihe abakozi ba 11 kuri iki gikorwa kikurikira reka dushimire imana yacu kubwo yadufashe natawera mwami imana yacu turagushimye kandi turaguhimbaza turagushimira ibi byiza byose utugenera umucyo utuyoboramo intambwe udufasha gutera uko bwije uko bukeye muri inzira yo gukiranuka izina ryawe rihabwa icyubahiro data ndagushima ku bwawe bene data bari mu mpande zitandukanye bakurikira ibi byigwa ndakwinginga data ngo bakomeze kandi ni umujya kubaha yabikwiriye ubafashe muri mu ntege nkeya twese dufite uduhe kuyishikama udutegurire data gusoza inshingano duhamagarira tube mu bushake bwawe intekerezo zacu azigengwe nawe ndagusaba nk'umwana w'umuntu data uri mu ijoro n'uzi ibintu byatugirira umumaro ubitwongerere ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turagushima data amen. ubwo rero abari twa turi kumwe ngo turakomeza mu masaha yandi dukurikira turi mu kigo cya 4 gikurikiraho kugira ngo turi abakozi boherejwe mu murima uko babaye imana ikomeze kubafasha kandi bakomeze naho umwanya wundi bakoze.